name is Fred. This is the table and then the table as usual. So we move, we meet, we burn, we make things happen. Tujya aha hose ubundi our point is time for change. Then meet us everywhere. Turi kumwe na, hi, how are you? Umeze ute? Meze neza. Urakomeye? Nitwa Fred. Vanessa. Vanessa, amakuru? Neza. You are beautiful. Thank you. Umeze neza? Okay, reka turebe gutya, turebe muri kamera. Aha ngiye kukubaza utubazo tworoshye cyane. Uri ready? I'm ready. You are ready? Okay. Aha, ikibazo cya mbere kiragira kiti: aha, hari amagambo abiri aruta ayandi ashobora kugusobanura mu buzima bwawe, sibyo? Haba ari future, haba ari past. Ni ayahe magambo abiri wavuga ati iri ngiri riransobanura, iri ngiri riransobanura? Okay. Irya mbere ni uko ndi umukobwa uri independent. Independent. Icya kabiri ni uko Ni rimwe. Okay, twagiye noneho. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: hari ibintu nyine umubyeyi wawe ashobora kuvuga ati iki kintu nyizi kuri Vanessa, ni umwana mwiza, sibyo? Wenda aritonda, sibyo? Ariko ni ikihe kintu umuntu ashobora kuvuga ati iki kintu cyonyine nicyo ba mama banziho cyane nkunda, cyangwa se ababyeyi bawe? Ikintu nkunda? Ego. Nkunda kubyina. Ababyeyi bawe barabizi? No Biri traditional? kuririmba. No kuririmba. Traditional? Yeah. Cyangwa bisanzwe pe? Traditional cyane cyane. Cyane cyane traditional, okay. Ikindi kibazo kiragira kiti: biramutse bibaye ngombwa ko Vanessa ahinduka inyamaswa imwe ku isi, sibyo, yaba iyihe nyamaswa? Kubera iki? Ipusi. Ipusi? Ukunda ipusi? Yego. Kubera iki? Ni agatungo keza. Ni keza. Buri wese ushatse yaba ipusi. Yego. Turacyaganira. Vanessa, akandi kabazo karagira kati: ni iyihe nama utekereza ko wari kuba warabwiwe ku isi, cyangwa se igihe umaze ku isi tuvuga ati iyo bangiriye inama ibintu byanjye byose byari kuba byiza, byari kugenda uko mbyifuza? Inama? Yego. Ayo. Okay, reka tworohereze ikibazo. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba wenda hari ibintu wenda bibi wakoze, sibyo, cyangwa se wenda bitagenze neza, ukavuga ati iyo bangiriye inama, tuvuge ati wenda nko mu ishuri wenda wagize amanota mabi, ni urugero, sibyo? Ariko ntunsubize ibyo mu ishuri. Rero ngo wagize amanota mabi ni urugero, iyo nama iyo bayikugira nyine ni iyihe nyine bari kukugira ukavuga ati iyi nama iyo bayingira byari kugenda neza? Kubera iki? Inama. Ayo. Nta nama, ubwo ibintu byose ubikora neza. Perfect kabisa. Rero ahera. Okay, wigeze kujya mu rukundo? Mm-mm. Nta na rimwe? Wewe? Ni ukuri. Utekereza kujya mu rukundo bigoye se? Biragoye cyane. Kubera iki kandi utaragiye? Nyine ndabyumva. Okay. No kubabara cyane. Kubabara cyane. Okay, inama imwe wabwira umukobwa wagiye mu rukundo ni iyihe? Cyane kubijyamo bigiyemo nyine. Kubijyamo bigiyemo. None ubwo nawe wabijyamo? Njye byaranze. Ikibazo cya nyuma kiri funny cyane ku rwego rwo hejuru. Ni ukuvuga ngo uragerageza nyine nyine nawe kuba funny, sibyo? Ikibazo kiragira kiti: sibyo, mu buzima bwawe, sibyo, biramutse biba ngombwa ko useka, waseka iki? Bibaye ngombwa ko nseka? Yego, ni cyo kintu waseka. Gerageza. Waseka iki? Ntacyo? Ntacyo. Nta kintu waseka? Ibintu byose biba birakaje kuri wowe? Mm. Biba birakaje? Nta kintu ndabona gisekeje. Lili.